Nta kanyanga mu mutarama. Hey, y'all, come look at this. Nta muntu ufite ubwoba bwo kutavuga waririmbye aho, ntabwo ndamwumva na. You don't know. Kasongo yeye. Nta kanyanga mu mutarama. Sema, ubu ngubu Nta muntu ufite ubu ngubu cya kibazo cyane kizongera kugaruka. Uravuga iki? Cya kibazo cyawe wajya kugira ugakubita abantu. Aya, ubu ni abakomada ndamutse shonje gusa. Urabona uyu mukaparo w'ubusa. Ntabwo ari ugushonja wowe. Aha. Cya kibazo najyaga kuvuga cy'ubusazi, man, ntabwo wibuka ko byigeze Atangiye kuvuga ko Oya, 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 cya kibazo wigeze kujya turi ku ishuri. Hako buriya urabona zitariho. Ibyo ni ibiki washyize? Narabyibushye, wakira. Waje tukagenda. Eh, ah, mwana wa mbana ingofero. Mombali nanga. Ah, mwana wa mbana ingofero. Ese icyo gikuye he? Eh, buriya kugira ngo twebwe ibintu nka biriya biba byoroshye. Si ukubisata ubwo se icyo gikuye he nyine? Ah, we n'ububi ubwo se urabona ntahise mba kesi. Cyane kambe nicare, man, nari ndana. Nanjye oya, nta muntu wicaza amabuno nk'aya yanjye hasi. Kambanze ndeba akantu nicaramo ugira ngo no kugenda byo ntibisigaye. Ubwo ari ugiye gutoragura amashashi mu isoko. Oya, yewe, mbega intebe nziza we! Ariko usigaye usara neza. Oya. Mbere wasara kugwana inkoni twari twarazihaye. Mbega intebe nziza! Intebe imeze gute? Zanye intebe ebyiri. Intebe ebyiri? Icara, icara, haguruka wicare. Ariko wanditse nk'icari. Haguruka ato anga kanze yicare. Zigerekeranye. Kanze yicareho zose nzigerekeranye. Ah, ah, none we. Isazi biradaguye. None bare. Isazi biradaguye. Ayiwe. Isazi biradaguye. Ah, ayiwe, abo muragasanira intebe zina cyane iki kigofero bambera uriya rwana kineye umwa iki kigo cyo twari kumwe kigiye. Awe, awe, bose ndahaguruka. Umva bya byatsi nagize ngo ni amabuno, ntangiye no kubinyamo. Ah, murandebera amabya adatakara. Ah, ese si wowe biteye bureka? Sindi gucumbagira nka cya kigoryi cya cyane. Uretse moto. Najyayo. Ari abanyagwa se bagize bane bangiriye na asha barabeshya, Imana izabaha namwe. Mbe nanicaye hano, mbe niruhukira. Reba ikintu ugiye gukora, uguhemukira buri umwe wese kuko ab'isi namaze kubamenya. Wanga gutega umutego bakaba ari bo bagute baze, nanjye nka runo rutini kwitumaga baruteme nkajya kumva nkumva ngo dumburi ako zaba arimo ubwo kandi namenya rero cya kigabo cya gisazi cyambuye ingofero, nanjye mbe nywere nubwo cya gisazi kiri kunyiga, mbe nywere ubu cyane igiti batyo mu domba. Mombali nanga. Nagiye nangura nabonye kiri no gutumbagira wasanga cyarakoze. Songa libala oh yeye. Nkambe nduka nikagatsimba. Mombali nanga. Ayiwe, nyababyeyi yo mu rukiko ngo barayimenye, karikombe barayimenye. Ayiwe, ari ayiwe, ayiwe. Ego kunyara kagazinyi. Eh, mbega ibintu biryoshye! Nzajya muranyara gutya no buriya bari no kugira bagira ahita cya kigoryi twari turi kumwe cyane muki kiri nka hariya hepfo, nanjye nkahita nkinyaraho bacyishyura amwe y'umutebezo wanjye mureka umutebezo. Ababyeyi nyikuyemo yakiriye ariko natwe ndetse cya kigo baza. Ndacyemeje. Kibuno barageze we. Ndacyemeje. Ariko undi uyu ni Ndacyemeje. kuko ariko wazanga ariko warusaba kandi watu wetu wa. Umva, nanjye ngiye kwihorera, byange bikunde nihore. Wowe basereka yambaye ingofero mu maso kugira atambona. Oya, natemba sinaba mparuzi. Kanyambare kwe. Ah, nyashize mba naraziguze. Gera kubana imboro ingana nk'iyi. Nk'aka bamuza kumikisha hano. Namujomba hasha aha bakaba. Ndihorera uko byagenda kose. Ubuno wanjye bari bawutoboye imaze kuhaga hejuru, ariko ntikirakiza ubundi wakihorera. Iriya ngeto kanihute njye kwihorera. Ndagakubita kariya kagabo. Uri uriya bari uri ngenda uma ndagusekura kabuno we. Kiriya giswe azinikisha kiriya yihishe hano. Aha, nagucika nagucika. 有人。